bakore bavunike ni bashaka bikorera n'umucanga naye byo kwigubwa kuzicara ngo byiyungura utagurutse la yola yola mene turacyari hano rero kuri kamera zacu kugira ngo tuganire mu bintu bigiye bitandukanye biri kuvuga kuri imihanda imihanda none ibintu byacitse byayobye rero ngo arya bayita okay ni byinshi ariko abantu bamwe barize abandi bagiye gute anicyo bita titi Ejo hazi bindi ukabana bwo wagiye noneho bafite ukuntu babipanga buriya ngiye ukuntu mbibona aba barakoze ibya mbere byahiye nibo bamara igihe bagakora ibindi kuko baza bavuga ngo ibi bitandukanye na bibiri hari ibintu twigeze kujyamo bita hedge finite nabyo niko byari bimeze tukajya no mu nama I Kigali ubona bafite amaofisi ubona bishyuye amasara amahugurwa bakavuga ati ibintu ni uku nabandi bose bafite amasare bafite amaofisi icyo bita STT ego koma ejo bundi bari bakoze n'inama noneho amakuru afatika mfite n'amafoto batanze ngo na moto ku bantu babahagarariye urabona iyo wageze aga 15 bakwinjiriyeho wabagubaye ikibamba nendeho ubwo nawe ukaba ugiza jazz ukaba uri wa wundi urabona iyo barakubwira ati wowe injira iyo uri gutanga amafaranga ayo mafaranga ajya ku izina ry'umuntu runaka uri kubyumva ni ukuvuga ngo nta momo peyi bagira na ajanse nyine wowe urampagarariye aha uriya arampagarariye aha amafaranga kuzaho nawe ukaza kuyatanga ku wundi gutyo agenda azenguruka ubwo rero bimaze kugera abantu 15 nibwo nyine urumva uri umwagenti bagatangira bavuga ko guhemba unagira gute unabikuza kuri za nyungu utaruhiye ari amafaranga y'umuyaga abantu buriya ntabwo tugomba kubihagarika ibi bintu okay ejo ari amwe nabonye mu makuru cyangwa agera akicikana avuga ko hari umwarimu ngo wari wamaze gusa nkaho ajya gufata kredi kugira ngo ariko ntabwo ari we wenyine hari kuko ari we wahuye n'ikinyamakuru ese none nk'ubu ngubu nyine abantu barahombye ese ariko baba babwiwe njyewe icyo navugaho bino bintu abantu ikintu bagomba kumenyaho nuko bino bintu bidashobora kubyarira inyungu uburyo byubatse nabo baradukurikiye barabizi ni ukuvuga ngo ntabwo bizi ari ibintu bivuga ngo wenda urashora miliyoni biba birangiye ahubwo bazana uduce bakavuga ati iyo ushoye ijana na birindwi muri STT waba ushoye ijana na birindwi ungukaga bitatu ku munsi n'ijana na makumyabiri noneho urumva iyo umaje kunguka bitatu n'ijana na makumyabiri ku munsi ukabara ugasanga ku kwezi uri gufata ibihumbi mirongo icyenda ntabwo bya bihumbi mirongo icyenda ugenda ujye kubihahisha ahubwo uravuga ati harimo n'indi roboti iri kugura magana tatu n'ijana na makumyabiri iyo yunguka ibihumbi icumi ku munsi ugahita ushora muri yayindi n'ubundi birinda birangira yose uyafata uyabasubiza kuko n'ubundi niba utangiye gufata ibihumbi icumi ku munsi utabyutse ngo ujye gucuruza utikoreye amabuye utikoreye umucanga utagiye kurangura icyo gihe
ya mafaranga niba ubonye ko atangiye kuba 10 na rya 172 biri kunguka 3 ukabona gufata 13 ku munsi urahita ujya ha 600 wabyumvishe nujya ha 600 ukabona kunguka 30 ku munsi urahita ujya kuguza niba ari 10 urimo niba ari 10 urimo urahita ujya kuguza noneho ebyiri ujya kugura ibiremere urumva zose utazishoye numva bagushora amazaze ndebye biragufungira nyiri umushinga wa yarangije kuyagwiza ariko nkibaza bino bintu biraza bigakorera muri karitsiye bigakorera mu mudugudu runaka bigakorera mu isatira bikarinda bifunga iyo bitangiye gusakuza biba bigiye gufunga ubundi ninde muntu uzana bira bintu byo kubisakwisha kimwe kibazo ubundi se kuki ubukorera ahantu ubizwe ntihagira umuntu ubivugaho amezi atatu agashira umunani agashira umwaka ugashira ariko abantu bahumuka kuko bavuga ko ari abagiyemo mbere bamaze gukuramo ayabo ntayo wakuramo kuko nakubwiye uko bigenda bikura ntabwo ugarukira hafi ntabwo ugarukira hafi ariko ni gute nabona inyungu y'ibihumbi 10 ku munsi njye ntahagurutse ntashoye urashora ubundi business yemewe ufata business ugiye gukodesha inzu ugiye kurangura ushatse abakiriya ureba nabo nababure urara amajoro ibindi byo uraryamye amafaranga ari bwizane ngo ukora ukabikuza ariko se urumva naneho biragukurura rero ni gute abantu 10 ku munsi se mushora aho uzunguka 40 ku munsi 40 ku munsi naye yadukuramo rero ku munsi urongera ukayasubiza ukayabasubiza ukibwira kuri kunguka ntabwo uri kunguka kuko nubundi biragukurura akabwira ngo ufite na robot ya miliyoni urumva watangiriye ku 172 ushyiramo ayo wungutse yose urongera ushyizemo miliyoni ebyiri ntunavuze aterekanya shyira ntabwo wagira uwo mutima kandi uri kubona ibintu bizajya biguha ijana ku munsi wicaye akaba anafite n'amafaranga uri gutekereza bizinesi nyinshi ariko umuntu ukora ariya masofuti nawe buriya ni umuhanga kandi ntabwo wakora biriya bintu ngo bijye hariya hanze gusa none se ubu ngubu mu gihe biba bimaze koko niho bijye byamenyekana cyangwa hari ikintu kiba baranze guhurira ni plani nta nubwo bira bintu ushaka kurenza umwaka ibipfa byose bimara umwaka ukaita bigenda ni plani rero ushaka amafaranga yaba yayagwije ubu se none mwa mwayajyanye ku neza aha ni ibibazo none se aya makerida zishyirwa nande ubu ni ukuvuga ngo noneho ukuntu bira bintu biteye nta muntu ujyamo nta muntu ujyamo ngo abwire uwo babana agenda bucece agenda bucece kuko ubutinya ubutinya uhora uvuga ati bifunze nabivuga gutyo aho ngaho niho ushaka gusanga uriya mwarimu yaratse 860,000 mu mwarimu sako akabishora ubu akaba afitanye amakimbirane n'umugore umugore avuga ati kredi washyize hehe we yavuga ati nzamutungura mwereka ko byunguka ubu rero ni kwa kundi umuntu yiyahura bagatangira kubigereka ku mugore ngo bari babanye nabi kandi amakimbirane atagaragaraga hanze kubera icyo uramubwira ngo iki urabihera nudahaha mu rugo azakubaza ko nta biryo bimeze bite ahubwo dusengera abantu hanyuma nurangiza nugura ibisobanuro uzajya kwiyahura nibarangiza babigereke ku mugore abagore uzi ukuntu bagowe ariko n'abagabo baragowe n'abagabo nyine aho ngaho umugore agowe n'umugore agowe byo bose abagowe kuko biriya bintu ntabwo upfa kubivuga ntabwo ubibwira uwo mubana none se abandi baravuga ngo bungutse kera twariye kuki tutabimenye icyo kibazo ni kuki bagiye kutubwira ibintu byarangiye kuki batubatumisha atari ko nawe wari ugiye kubijyamo byagarukiye hafi ariko nawe ntabwo ariko ariya amafaranga ari amafaranga y'umuyaga umuntu arakubwira ngo yahora ingwa ahembwaga 900,000 ku kwezi ukavuga ati mana we narakeka ukikanga abantu rero twitoze kuvunika twitoze kuvunika tumenye ngo tuzarya tuvunitse niba imana yaravuze ko tuzarya twirisha kuye kuki bakoroshye ntabwo rwose buzora kuko mubitekereza mu byoroshye ngo nzajya nicara byiza none se biriya bintu ntabwo twanabyita imikino hari n'utundi tujya tuza kariya ni agashora ibintu biremereye kandi bagakuramo yabo kwigendera bariya abantu bandikira nk'umuntu bakakubwira ngo nitwa kanaka ngo duhure kuri uru rubuga ngo save to save ngo save inga nimero yanjye ngo tujye tuganira ngo n'inshuti
igikurikiraho rya muntu nta ufite abukeneye ahubwo kwera mu mutaziranye abatagetinga kuzakubwira ati hari business ujya mushoye 5000 hanyuma ne ukajya hunguka buri munsi ukwinjiriyeho nawe ukinjiza amafaranga biriya bintu iyo zo groupe niyo bazishinze bandikaho ngo nuri yatimi uzima ko ndabona akabirwanya bimaza amezi menshi kandi siterambere se oya ikibazo babirwanya bimaza amezi menshi ariko ndibaza ahantu bikorera ubu rero bagomba kubihagurukira ibi bintu bikajya mu bintu mu mudugudu barwanya akagari karwanya n'umurenge akarere bikazamuka tukamenya ngo uyu muntu yabanditse iki cyapa cyaha aha ngaha ngo nitatango no ofisi icuruza iki Yes. Inshuti ya nayika yibwira inshuti ya bucece ati hari ibanga kandi akakwata abantu barakize urabo buzi kandi bagikuzimu kandi hari abantu bakura amafaranga yuki abantu barahombye ngabantu barahiye nabonye bamwe bazana udufoto bari muri burankabi